Nijurune Satyara Ija Nicho Jitu Mahuzu Ya Mahoro Imani Zaha Nagura Marira Izava Nahu Mubavaru Hose Imani Zaha Nagura Marira Izava Nahu Hallelujah. Amen, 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 amen. Oh, hallelujah. Eh, what's again that you wait? Anzaria, no, I said no one must have cooked a cob. Oh, yeah. Naga, naga. What to touch is in Karabu? Yes. Put another meridian, you got it. Kwebwe nyine no kumva ngo umuntu umuzungu iby'abana tukumva mbese nibwo tugize amahoro by'abazungu ahubwo nabo baza ari ibibazo birenze n'ibyo twari dufite ibyo dufite twari tumaze kubimenyera barangije ahubwo abari bo batuzanira ibindi bibi nyine tuvuga ngo amahoro arabonetse nka mahoro tuze ngo arabonetse wabanye nuri muri burende uvuga ati wenda uri muri burende niki cyose ariko kubera kuba abagabo baducunze bareba aho mu kobwa mwiza yinjiye nyine bagiraga ati tutsi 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 nicyo zina bari bazi tutsi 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 bakaza bakagwa mukuri burende nyine yawe tutsi tutsi ubwo bakagukuramo bakajya kugukorera ibyabo bashaka ibyo bashaka byose nibyo bakoraga baravuga ngo urahena hena batizamura akaguruka akazamura ibyo ibintu byose bashaka nyine kuko bumvaga wenda ubwo nk'uwa butekereza ko nawe wenda batekerezaga ibyo bari bo gukoresha Ce qui est arrivé au Rwanda est, que cela vous plaise ou non, un moment de l'histoire de France. Ces mots, de l'écrivain Boubacar Boris Diop, sont extraits de son roman, Murambi, le livre des ossements. Murambi, Nyarushishi, deux camps de réfugiés où des soldats français, à partir de juin et juillet 1994, avaient pour mission d'assurer la sécurité de celles et ceux qui venaient d'échapper au dernier génocide du XXe siècle. Celui commis à l'encontre des Tutsis du Rwanda. Ufunguzo ugasubirayo nta kibazo rekanze upfe kuzana wenda nk'ibiro nka bitatu ngo upfe kuzana ibiro bitatu ako ntazane kuri bya bindi mwakuye ntuza by'intuza agire mu ndobo biriya mwakuye mu ntuza n'imishingiriro ibi hari ibishyimbo bitukura cyane bya mushingiriro umva ngo kandi ntibagoye bya bindi uri kumva ya mushingiriro Tema kutazanye intuza inkweto zifunze. Uze ntari gutora imyumba tukayimanura. Ngoza kumara iki?
mwana wanje kino kwa boss no kwa mabuja nitwa Marikate Marie Jeanne mfite imyaka 51 mvuka muri komene Gafunzo nkaba mfite abana batatu hari uwa mbere Jenoside na babiri ba nyuma Jenoside naje muri Kigali nje gushakisha ubuzima munaze Diana nawe gufotore nanjye mu kubyiruka kwanjye nabyirukanye nyine n'abandi bana b'abaturanyi tutera agapira mbese n'ababyeyi hari igihe twahishaga nk'inzoga ukabona ababyeyi baraje hari n'igihe banararaga aho mu rugo kubera nyine babaga basabana bose bari hamwe ari umuhutu ari umututsi ari iki mbese ubona icyo gihe basa nk'aho baba bafite urugwiro yashyikira mu ntoki mbabare niba usubiramo niba ugira ute ntabwo nsubiramo nabura nzayaweza abazungu basubira ndumva ibibazo bishyiramo kare agapapuro dore yano nayo ubushize aya ngaya naya none none yo yose hamwe kugira irindwi no twatangiraga ishuri ariko tumaze kumaramo nk'amezi nk'atatu cyaje nyine mamore kuba ari kuhamagara kana wowe wa kwa runaka baraduhagurutse nyine baravuga ngo wowe wa kwa runaka hagarara hari wowe wa kwa runaka nyine babaga baza ababyeyi nyine twebwe bakadushyira ku ruhande abatutsi nawo tuna bakabashyira ku ruhande kurumva twari abana ariko bo batuze twe tutazi ibyo ari byo noneho twigishwa n'umwarimu nk'umuntu ukomeye yari uhantu bitaga inyabitekere umugabo ukabona abo bana ntibari kwitaho cyane kwigisha twebwe hagira n'usakuzaga kubita mbere yuko jenoside iba hari ikintu cyabayeho bakajya baza ku ngo z'abaturage hanyuma bakagenda bandika ku nzugi baravuga nyine ngo ni ibarura bakandika ku rugi hano nko ku rugi bakandikaho ngo hano ni kwa Sebahinzi hirya ahandi n'abatutsi kwa Sebatunzi bakandika Sebatunzi cyangwa bakandika abatutsi ubwo ibyo biza kuvaho noneho hatangira kujya hakoreshwa nk'inama ukumva ngo kwa runaka ngo hari inama ngo ariko ngo ntabwo abantu bose bayijyamo ngo harajyayo runaka nyine ukumva runaka bavuze ni umuhutu ukumva bavuze mbese abahutu ko aribo bajya muri ya nama noneho hakaza imodoka zambaye ibintu byari imyenda ya Habyarimana nyine yanditseho ya Merenide
nyine bakagenda imodoka izunguruka ku mihanda bacuramye bari gukora siporo mw'iyo modoka mwaza modoka bagenda baririmba bacuramye niyo myenda ariyo bose bambaye ngo mureke ngo tubatsembatsembe iyo tubagandagure bakavuza amafirimbi bakavuza amafirimbi nitwa Konsesa Musabyimana mvuka icyangugu mu ntara y'iburengerazuba ariko ubu nsigaye ntuye hano I Kigali Kanombe ku kibuga cy'indege mfite imyaka 44 navutse 1977 niho I Kigali niho naje gushaka ubuzima kugira ngo mbone uko ntunga abana mbese Maze ahashe 2019 mu kwezi kwa munani bitandatu fata nyagura imashini ziriya zikora ji y'ibisheke nyishyira hajya mu kajaga hari nyine hariya Kanombe ntangira gukora ibisheke naye nayiguze 1,300,000 ntangira gukora ji y'ibisheke nyine nkishyura no mu rugo mbese byose naragiraga ku buryo nta nyine ntago byari ikibazo cyane uko rero baza kugera gutya barayinyiba n'ibisambo mbere ibyuya mbere ibyuya Jacqueline nawe kubera ko twahabanye mu bihe bibi amateka yose yanjye arayazi ayazi cyane ku buryo mba numva ahantu hose najya twaba turi kumwe kuko nawe ibi amateka mabi yahagiriye nanjye mbanyazi tubiganiraho uburyo mbese mba numva nta hantu najya ngo musige nyine tutari kumwe ko turibukiranya ibihe bibi twanyuzemo kumva rero bimfashije cyane muraho makuru iminsi myinshi karibu karibu star ariko ngira ngo uyu muntu ahageze akarira avayo bigabanutse oreya nubwo abantu bakira bajya bavuga ngo utamenye iyajya ntamenya niyava ntamenya niyajya kuko utibutse ibyo wanyuzemo nta ugakira ukibagirwa handi ubwenge bwawe ntabwo babukora neza wakwibagirwa amarira n'agahinda wanyuzemo nakwibagirwa imegeri waryaga n'inkweto oya buri umuntu ntakibagirwa ibindi ariko ibya nyarushishi mu buzima azasibangana sasa ahantu afite amateka ntago hasibangana abo hasibangana umuryango wacu uri hano uri ni Cyangugu aho ngaho babashyinguye Nyarushishi
abandi nabo bashyira ishangi ko rero ndagira ngo nzakujyane hose warebe urebe ko ukuntu byagendaga naho nagiye ncikira ku icumu hose ngende mpakwereka nzabikwereka kugenda tugaherayo kandi ukazagenda nyine nawe bikunejeje ntuzagira ikibazo ngo urakare kuko natwe twabiciyemo twarangije kwiyakira ubwo wenda wabona uhagera ugahamuka ejo rero uzakomera uharebe kujya Nyarushishi biramfashije cyane kuko narahabaye mu bihe bibi ntago mperutse yo mperuka nyine tukihaba muri 1994 kujyayo nta kibazo kibi nuko najya ngenye nari ko njyanye n'abandi nta bwoba namubyaye mu kwa mbere ku itariki 28 z'ukwa mbere jenoside ihita iba mu kwa kane nyine karakana gato kagahinja nari mfite ku muturanyi twari duturanye ari umugabo twari duturanye bitaga Gatana bamusanze mu nzira po mama aravuga ati twese nimuze mureke tubisiga tugende ko dufite amafaranga twigire kwa padi ako akaba ari umupadiri wari umuntu mwiza umusore ukomeye sinzi naho nawe yakuye n'imbunda basa kuturasa nawe akabarasa akatubwira ati mutore amabuye nuko ubwo umupadiri nyine nawe aturwanira icyaka noneho mama abona inzara igiye kutwica nyine asubirayo asubiyeyo akimanuka kigera nyine aho munsi ya paruwasi baba mutemyaga ugutwi ugutwi bagukuraho neza barakoma ngo nguko ugutwi nagufate agutwara bari ko agenda agahurira abana be ariko ntabwe asubira hariya mu murima we ubwo nyine biba birakaze ahubwo niko bari kwica abantu n'ubundi aho kwa padiri barabajyanye mu kibuga nyine aho imbere yo kwa padiri babarongorera uwo
bararongora bararongora kugeza igihe baviriye mu mwuka barabayeho amakuru ya ntatwongeye kubona ubwo birangije intera hamwe noneho zibona ntabwo bari kutwica ngo baturangize natwe turi gutora amabuye tukabavuzamo tukarara dutera amabuye abasore bafite imbaraga bagize gute natwe tukarara turwana nabo tugirirwa turwana nabo noneho babona nta kigenda mbese ntituri gupfa ngo turangire ari ntera hamwe bita Yusuf ngo yari mu bugaramo iragendiraza iyo ntera hamwe yaragakoze ntiyaturangije iyo ntera mu Yusuf iraza izanye amagrenade izanye amasasi imodoka nyinshi nyine ziza ziririmba ati mureka tubatsembe tubagandagure mureka tubatsembe tubagandagure ubwo imbwa ni ko nyine zabaga ziri kurya abo bantu bishe ni iki cyose aho kwa padiri ari umunuko barica iryo joro Yusufu yaje barica amaze kuba ubwo nyine bakuru banjye bose baba barabishe bababishe n'abo bana bose kwa musaza wanjye na muri mukazi wanjye nanjye ntarapfa nyine n'uriya mwana bageze iwacu tuba turirukanse noneho nyine tuva ahantu twahe turi tuba turirukanse turagiye ubwo tumaze kugenda babaragiye babatwitse inzu noneho njyewe nari mfite umwana wa muhungu yaravutse muri 93 tukagenda uyu munsi tukarara nk'hano ejo tukarara nk'hariya ejo bundi tukarara nk'hariya gutyo ni ko induru nyine zivuga ku muhanda ubwo mfashe umwana wanjye turagenda noneho tugeze hirya hari ahantu hirya hari urutoke nkubitana n'umugabo umwe wakoraga ku bitaro witwa Jean Marie yari ari kumwe n'intera hamwe bari batanu yari we n'abandi bagabo bane ubwo rero wa mugabo nibwo yanjyamagaho nyine arambwira ati reka nze ngukorere ibintu ku buryo bizakubera isomo ukajya utanga n'ubuhamya ubwo aba aramfashe amaze kumfata ubwo aba andyamyeho nibwo yakoraga gutyo mu mufuka akuramo ka gafera beto ariko agakuramo abandi ngira ngo ntibabibonye kuko hari ayifite mu mufuka w'isarubeti yari yambaye nimbwangiraga gutya arayintera ubwo ayinteye numva nyine aranshombye mpitagira gutya mbumba amaguru masi kubumba amaguru nibwo abandi bamubwiraga atari gukoza ubugome nimba utari ushoboye kumuviyora mureke wimwica gutyo basi reka tumureke tugihite ubwo rero abandi baba bari kuri bariyeri nyine bahise nyine bambona nanjye nyine numva ko mu mutima ngomba kubabwira ko umwana ari uwabo kugira ngo ugenda ndebe ko bandeka ndababwira ntuyu mwana hari umujandari umwe witwa Batista uwo ngo niko yitwaga twari tuziranye ntiyitwa Batista ntinari muzanye nimara kumuhereza umwana we
ingaruke banyica nyine babwira santera hamwe ati ngaho ni mu mureke nubundi dore nubundi harimo umupfu ni mu mwihorere nyine kubera inzara guhindura isura Bâillonner les poèmes. On n'écrit pas. La mort affreuse. La violence inouïe. La spirale du feu. Le déluge d'acier. Les vents mauvais. Les canines animées du diable et les ricanements de Dieu. Bâillonner les poèmes. On n'écrit pas. Les enfants en charpie. Les bébés pilés au mortier, les pieux enfoncés dans les femmes, les vieillards écartelés, les gesticulations des agonisants, les crépitements des flammes sur la peau, les chairs labourées au gourdin, les tendons sectionnés à la machette, les fosses débordant d'un limon de sang et de boue, les orbites évidées, les bras sans les mains, les pieds sans les jambes, les têtes sans les corps, le monde sans la raison. Amabisi ya leta niyo yadukuye muri stade batujyana Nyarushishi mu nkambi tujyanywe na nabakuru wa ruje babazungu ku itariki 26 z'ukwa gatandatu haza abasirikari b'abafaransa bambaye inifomo zabo za gisirikari Nyarushishi
harantu hane nabo abantu bose bahatuye ntane nta muntu uretse iyi nzu yonyine hari hari handi hose cyari hari ibihuru nta bandi bantu bari bahari ni yonyine yo kwa Marcel nibwo bahadusize nyine nge naje no mu cyiciro cya mbere nyine ahantu bitaga muri stade hari ahepfo ubwo ariko abafaransa nabo baraho ngaho nabo baraturinze baraho ngaho na Croix Rouge nayo ikazana ibyo kurya batangira kuduha amasafuriya ibiringiti wishwe na macinya kabona icyo agendamo nyine ubwo barakuzanaga bagushyira hariya twanditse bakaduha ibyo kurya nyine abafaransa bakambitse hano hose bari barahagose ari n'umukobwa nzi bitaga Claudine we bari baranamugize uwabo yari mwiza nyine we yarahindutse uwabo we neza avuga ati njye narazimenyereye mwebwe mu kiziga birabareba nuko kera ari umuntu nk'uwo nguwo ababyeyi bose bakajya ati nimureke iriya ndaya nyine yapfuye ihagaze igende yipfire tukajya ngo ni Claudine wenyine wenda bashaka naho abandi nabo bakabibakorera ukareba ukuntu bivuga bikagushobera hano niho bari bageze kuke bari bakambitse urumva noneho uri kuvuga n'uyu mutima wasi uri hariya umuhanda ujya umutima wasi se suri oya ujya umutima wasi uri aha ngaha uyu niwe Runyanzovu na Matare do toro uyu muhanda nyine uyu mutima wasi kata hari oya bambonye ariko abandi baje gusenya banguramo umwana ari hejuru ku mwobo ahubwo se byarashize yari muzima wa mwuwe nuko ubwo nyine mba mwubwo buzima baranzamura baratwaye dufite abantu b'abazungu nyine batuvuraga Croix Rouge baranjyana urumva uwo ari umwana kaguru kamwe bakubise iriya kandi iriya naraviriranye ngira gute gusa neza umwuka urashyira mpfira mu iyo ndake nduzi ko ari ugupfiramo namaze mu iminsi itatu urabona hantu hari kure y'umuhanda rero barareba mu mutima tukumva nyine turatuje ubwo ngira ngo bamaze nk'iki icyumweru ni kinshi bari bamaze kumenya aho abantu nyine bari bataha ari abakobwa beza babonye ari abagore beza babonye bakabazi aho binjira ubwo rero
nyine twajya kubona tukabona ba bahungu batambutse gutya n'abafaransa batambutse mu mashitingi yacu ukumva nyine ati konsesa abahariye undi yenda Jacqueline cyangwa nundi gutyo abahariye nundi abahariye nundi abahariye twamara kuryama kumba abandi bo bari baraho mu muhanda bagenda batembera na ba basore n'iki byose ubwo twamara kuryama wajya kumva ukumva nk'umuntu akubise gutya kuri shitingi wagira gutyo uti yewe muntu wagira gutya wareba ukabona ni wa mu Faransa n'imbunda guhagaze hejuru byuka nyine akacamarenga byuka akaza akakwegera akagukomaho wamubona tukumva ubwoba umuntu afite imbunda guhagaze hejuru agusanze mu buriri uryamyemo ukumva ubwoba wakumva ubwoba rero watangira yenda nko guhumbaguza n'iki akabaraje nyine giza cyo akakorosora akagukurura yamara kugukurura ubwo akabara gusohoye ugasanga abagenzi be nka batatu nabo bahagaze aho ngaho bakabara gushoreye ubwo wabandambitse aho ngaho umwe ari ukuntu bajyaga bafotora nk'amafoto ifoto igahita isohoka ubwo umwe ari aho ngaho ari kumfotora uko nambaye ubusa undi nawe mugenzi we arimo ari kumviyora mba mwubwo buzima bugake n'ubundi muriri wa mugoroba n'ubundi bakaza bakantwara bakagenda bagafata n'abandi ku buryo batujyanaga nyine turi abantu benshi nshaka ubutabera cyane nibwo bushobora kumpa igisubizo gihamye nibwo bwa mbese bwamenya ikibazo nahuye nacyo iyo mbitekereje birambabaza mu mutima biramvuna ko ndavuga ntese kuki batabikurikirana kandi ari abatangabuhamya babizi neza barahari nabo hari igihe bigeze bababasa yitwa Mushimimana Presika imyaka 47 y'amavuko ndi umumama w'umwana umwe navukiye muri komine Gishamvu Kagari Nyakibanda yarokokeye i Murambi muri zone Turikwazi sare buze imyobo ano hose yari imyobo misa ndashobora n'amaga manini ya iri ya n'ariyo hepfo twabaga yo muri ariyo hari ya hepfo nta mwari muntu hose yari huzuye
aho bose harimo abantu bari barahuzuye hano ngo turi murambi bakajya bazana abantu batemaguwe abacitse amaboko babarundama aho ngaho Quand on mange un gros bagage, quand on monte, quand on yero cyaje kugera none abafaransa batangiye kujya batoramo bakajya bafata abantu bakajya kubarongora ariko babajyana ku gasozi hari inzu iri ruguru abantu ruguru yaho bakajya baza bakagutwara bakakujyana bakakurongora muri iyo nzu bakurongo bahiye bakurongoraga bakabura ngo hena kabura ngo ramuzamura akaguru byose nyine nta kundi umuntu akabyakira ariko bakajya tuvuga ati ntihangane wenda nimko buzima cyangwa se sibwo buzima ntago tubize wombaga ko nyine nta ari interezo nyine umuntu wimbaga zabona L'histoire d'un génocide ne finit jamais de s'écrire. Au Rwanda, le crime a commencé par des fables et des mythes importés d'Europe. Des fantasmes mélangeant Bible et science auxquels une majorité de Rwandais a cru, au point d'en exterminer d'autres. Ces autres, regroupés sous la figure du Tutsi, n'avaient plus de visage humain. Ils étaient devenus des virus, des cafards. Des cancres là. L'histoire d'un génocide ne finit jamais de s'écrire, et les témoins qui ont réchappé au désastre se risquent parfois à nous raconter des histoires dont il ne reste que des ruines, des récits dont les mots sont des silences. Na papa w'abana yarantaye nyine amaze kumenya yuko abafaransa bamviyoye aravuga ati ibyo bintu wari waranabimpishe mbibwirwa n'abandi njyewe kuva utarabinsobanuriye gumana n'abafaransa bawe aragenda ubwo rero urumva mfite imvune nyinshi hari umwana ntamumfasha nta n'ikindi amfasha ukuri kose bakagombye kukumenya ariko nka biriya bintu biba birimo viyore biba bikomeye cyane kubisobanurira umwana biba bikomeye kuko uburaho bihera mba numva ari nk'ibintu biteye isoni kubwira abana ngo warapfiyowe n'abantu barenze bangahe basigara bibaza nimba uri umuntu cyangwa nimba uri impyisi cyangwa nimba sinzi uburyo babibonamo
ako nyine ntago ari umuntu wakicaza umugire ngo mbwire ibindi bindi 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 yahita kubwira ati hoya genda genda utabimwibutsa nyine ukamwibutsa kugahinda yaciyemo nibiki ibyo ari byose abantu babayeho kuri kiriya gihe baba baraciye mu bintu bibi cyane ago abari umuntu wo kugira ngo mbwire ibi ngibi ngo wanyu mwari bangahe ngo babishe gute usanga nyine hari ukuntu babibikamwe imbere nyine ngira ngo ntago bashaka kugarura ubundi ikintu cyo nabonye abantu babayeho muri birabihe bafite nimba ari traumas ntago mbizi ariko ntago bakunda kuvuga nyine emotions zabo ngo babishyira hanze babyigumariramo mu imbere kereka nk'iyo mwumvisha arimo araganira n'abandi bashiti biwe habitegera amatwa aho ngaho ego ni ugutegereza nyine igihe azabe azaba yiteguye kubivuga ntago wamuhatiriza kubikubwira ariko nta kibazo kuba naragiyeyo hari ibyo nyine kuba yarahanyeretse nabyo ni byiza no kujya mu rwibutso ni byiza uko njye nagezeyo akanyereka inzira ibyo yambwiraga nyine mu magambo nana kabinyereka gutya kanyekano yabagari nge nashobaga ko nabyumvaga bimbwira wenda nkajya ngo ari kongeramo ibindi ako nyine yarahanyerekeye ndabibona ibikomese bya mama mbere nibwo nyine mbere byaratuvunaga cyane ako ngubu wahageze yamaze kwiyakira mbere nyine byageraga ntatuvugishe kubonanaga twitayeho akaba yaryama mpaka kwa kane atatuvugisha twamushyira ibyo kurya wapi ako nyine ubungubu yamaze kubyakira aratuganiriza akatubwira nyine ibikomere bye nyine mbere byari bigoye ariko ubungubu nyine yariyakiriye ari ibintu nakunze pe umubyeyi wanjye ari we mama ikeneye kukwandikira ndagira ngo umushimire cyane ukudahwema kunyitaho ni ukuri nterwa ishema nawe mama nizera yuko amaboko muragezamo ariyo yarurema we afite ibyagushimisha kandi byakunyura ndwana intambara nyinshi kuri njyewe mpora ndabibona ndagushimira by'umwihariko